Okay, happy birthday. Happy birthday to June babies. June babies mwese aho muri tubifurije isabukuru nziza. Turi mu bihe aho tutarimo gukora ibirori ariko nago numva ari ibintu byiza umunsi udasanzwe mu buzima bwawe uko waza ukagenda uko wakabaye. Ushobora gukora a simple decoration like this ukizihiza uwo munsi wawe. Yaba ari wowe n'umudamu wawe cyangwa n'abana bawe mukishima mukanezerwa. Nakunze ukuntu iyi decoration ituje yoroheje kandi nanone ubona yabashije guhereza agaciro uwo munsi udasanzwe iyi famili irimo yizihiza umugisha Imana yabahaye muri uku kwezi kwa gatandatu. Hategura udusituru tubiri two kwicaraho ndetse n'utundi tubiri two gushyiraho cake na snacks. Balloons ziri hasi ku buryo aba babies bari bubashe kuzikanda, kuzimena, bakishima mu buryo bitabagoye. Ibintu byose biroroheje kandi uwakinjira cyangwa se n'uwo mu baby akibibona arabona ko uwo munsi wahawe agaciro ndetse bikanatera ibyishimo wa muryango as they celebrate their blessings.